Enzi. Urukundo. Nese mazi wayabika mu pano ko ndiko no gufunga ipantaro. Murashaka itarishe nyoko ni wowe cakwica. Muratuvu. Cubwenge. Sibyo? Cubwenge mwana wanjye ugire unzanira umukazana mwana wanjye nazagira gutya nkarundura nta munsi kuri mfite. Jinda. Gutwita. No kuruka no hajya umwanje niho habaye imitondera. Nuzurire no guhera kuri 0 kugera ku 1000. Mwana ranza wananiye. Sibundi yagiye yahera. Nawe ndimo ndabona hafi. Mukeneye. Be mwana wa. Bekanuma. Karame. Enda hano mwana wa, enda hano ndimo ndagushaka. Enda hano mubwire. Zuye. Aratuntu nje ndi gukora niyo mpamvu uje kumpamagara ukambura. Uhora wiruka ntugende wicara hamwe. Aregura bizi no kuba muri isi no gushakisha ubwo nyine. Je bicara uruhuke. Umva rero mwana wanjye tuganire. Hari agatekerezo nari mfite. Nshaka ko tuganira nk'abantu bakuru. Hari ibintu birimo kukwirukansa byatuma utaba hamwe muri no minota se. Oya nusubira byanyirukanza bigatuma ndaganira na mama urumva ari ibiki. Nuko mwana wanjye. Uze ngo ufite urumwe. Ufite urumwe ibintu tugiye kuganira ubyumve. Ndi kubyumva. Ubushyire mwago matwi gawe dore ko nkubwiraga ibintu mu kanya wumva ngo nabyibagiwe. Oya. Bakunda byibagiwe ibyo ngibyo. Ubwo tutaranaganira uko nta kintu uribwira mwana wa. Nta kintu uribwira umwamagara ngo uze twicare nta kintu byibuze wakwibwira ngo mama agiye kumbwira ibi. Reka dore iminsi maze kuba myinshi. Nisugo uko nakwibwira iki ubwo gushaka kuvuga iki ntabwo gusobanukirwa. Imyaka ufite nubwo nakubyaye nyiri mutoya imyaka ufite ubu kureba byibuze ibya mukuru yeriratinda nirinkera ko nakubwiye kenshi ngo ugire uko wigenza ubu ikintu nshaka kukubwira ntago cyumva. None se kubizi ngo iyo bwakavaga ngashakisha urabizi ko mfite ibintu nakuye mu maboko yanjye imitungo ndayifite. None iyo ukuntu ndigenza gute? Iyo nkuhamagaye ubwo uba wumva wowe ngiye kukubwira ngo ibi nibi ngo kora ibi ndamuti ngusaba ndambuto y'ibirayi ndimo kugusaba tekereza ibindi ndimo ndakubwira. None se wabona ushaka udufaranga two kugira ngo urebe ko waje no ndamafaranga gawe nshaka mwana wanje ndago nisi ibintu rukumwana mama ntabwo ndi kumva ntabwo ndi gusobanukirwa nzobanurira numva. Uranzurandumbiye mwana wa. Mama ntabwo ndi kumenya ibyo ntabwo ndi gushaka gusobanukirwa nuko. Rero ndisaziye ntabwo nenda guca ku ruhande ngo nongere nzenguruke nizungunukaho. Umva ikintu gushakira. Ahubwo mbwira ubwiza ukuri umaze kuba mukuru. Ubwanwa bwaraje ikibura n'imvi. Ubwanwa bwaraje mwana wanje. Imyaka irakujanye ndakuntu wajira gutya ukanzanira umukazana. Ndetse ibyo nibyo wahereye kare ushaka kuvuga. Uransetse urumva uvuze ubusa mwana wawe. Ntabwo ngusetse urukumva ntabwo ngusetse ariko nyine n'ikintu gishimishije umuntu araseka. Urareba nicyo gitumije nseka ubwo nyine ijambo mbwiye riranshimishije. Urishimye ariko hari ikintu nshaka kubabwira. Urabizi mama kutaza n'umugore ntabwo ari ukuvuga icyo gitekerezo ndagitekereza. Ahubwo umuntu ntabwo atinya ishyamba ahubwo atinya icyo yahuriyemo nawe. Yesu wangize kuba umuvandimwe we Imana ishimwe ariwe kandi arambabariye ngira impuhwe
yapfiriye amaraso umutima we mwiriwe murama komera cyane iwanyu barakomeye ndi kumva ahubwo bakomeze kwigumira ahangaha humura cyane haleluya ariko amen none se mu rugo bantuze bakadogo niko bameze bate bameze neza nta kibazo bafite mbese mu rugo nta kibazo kiriya rwose n'abakadugara nabo barakomeye bose wa mukobwa se nyaguhigwa yarakize nana yarabikoze yarakize amena nukuri buriya naraseze cyane navuga ngo umwami Yesu amanukire kurura muntu nukuri warasenze imana nayo yarabyumvishe nukuri amen amen Mwana hari ikintu wigeze kugerageza ndakizi umva rero reka nkubwire reka nze ngusobanurire urabizi nigeze gukundana n'umukobwa urabona hahandi najaga ndaje gucururiza ibirayi hari umukobwa wanuza urana kuvuga databuko mu zina nabyemera nuko so njyewe nakuganye umukazana waramunzaniye cyangwa reka muvuge none nange usobanurire neza ubyumve reba umukobwa wamvuna abandi suri kumureba mvuna abandi ndamubona reba uriya mukobwa urabizi ukuntu nashoraga amafaranga menshi mu birandi gucuruza namugiriye icyizere muhereza umutima wawe uri kubyumva urabizi ko nigeze guhomba amafaranga ndakubwira ngo yaje kuzimira ngo narataye suri kubyibuka uwo mukobwa namugiriye icyizere muhaye amafaranga arayagera yamara kari uko nongeye gushakisha ngabona bigeze ukundi kuntu bigenda icyo gihe nahise nzimuka numva umutima wanjye urahenye burundu bitamvuga ati ntabwo ngomba kongera gukundana n'umukobwa ujya bwose umbeshe ngo amafaranga ngo wagahombye ngo gabuze wagahonze abakobwa nanamugiriye icyizere wagahonze abakobwa mwana wa ngaho tega amatwi rero wumve niyo mpamvu baragariye baragajanye warangiza ukambwira ngo gahombye ngo dushore magandi none sinari kubigenza gute mwana wanje rero yego ndabyumva ibyo byago mafaranga gagiye uzagareke kagende sibyo ahubwo cubwenge sibyo cubwenge mwana wanjye ugire unzanira umukazana mwana wanjye nazagira gutya nkarundura nta mwuzukuru mfite dibuze ibyo nkubwira ubitekerezeho uzana umukazana amabuzukuru nanjye mbasigasige ariko nujya kuzana uwo mukazana ntuzarebe uw'amafaranga tuzaje urareba uw'amafaranga ngo imitungo ngiki iyo dufite iraduhagije ndonshaka umukazana uzaza nganyambike ibyo bintu bihenze bigize gute oya ndonshaka umukazana uzangaburira oya ibindunga ndabifite sibyo nawe ubwawe urashoboye n'ibindunga ntabwo nzabibura mu gihe uzabutunze urwawe ahubwo nshaka umukazana w'umutima uzakumvira mu bibi no mu byiza akakubaha wataha unaniwe akamenya ko ari bukuruhure mwana wanjye ngo ntiwisige wisanga sibyo igihe kagera ugasanga ndagiye nta kintu ntazaho ngusize mwana wanjye sibyo ugire gutya undebera umukazana w'umutima ufite umuco uzakubaha mu bibi no mu byiza mukenye mukize iteka ryose akakumva sibyo mwana wanjye atari abo ngabo barangamiye ago mafaranga bakubwira ngo mbereza sibyo mbese umuntu amenya aho avuye ntamenya aho ari sibyo ushaka uwo mukazana ni ukuri mwana wanjye ntacyo bakunda kuvuga ngo agatinze kazaza namenye haruguru yego mwana wanjye ubwo nanjye noneho reka ndebe ukuntu nabigenza rwose nyumva nawe utinda adahambira rwose nyumva hambira ugire wikorere unurire rwose wikorere ibyo wamaze igihe uhambira nanjye mbone yuko byibuze igihe wamaze byari iby'agaciro naho ubundi ndabona watugendereye wazindutse pe nguzanira agakiza oya ndakonje akako pastor hari ikintu nageraga ngufashe
mfite ikibazo kiremeye. mfite ikibazo kiremeye Kindemereye mu mutima ku buryo utabyumva. ko gikomeye cyane ayiga mana Kirakomeye pe pastor ntabwo wabyumva. ni ikibazo kimeze gite rero Fitumwa niba nagwita umwakwi niba nabyita iki sinzi ukuntu nabyita ariko gusa mfite ikibazo yuko abasore bantereta bose bava bakagera bose ni abapagani banywa inzoga banywa itabi buri kimwe cyose kibi kibaho ayiga mana Kristo w'i Nazareti none se ufite abasore baguteretaga ni abasore badakijijwe b'abapagani batake ni abapagani kandi ngiye ndebye ukuntu ngoreraga Imana ngareba n'ukuntu nitanga buri kimwe cyose mbonaga hari ari nk'ibintu by'umwaka ntabwo nzi munsi bazaga bari kugukoraho guca pagani si uko ubizi ni ukuntu nyine umukirisitu aba yifashe nawe urabizi uri pasiteri ikuntu ibintu bimeze rero hari ikintu maze kubona ko wamaze guha umwana mu izina rya Yesu kuko nda musore w'umukirisitu n'umwe wagira mu rugo rwanyu kandi niyo bahageze ubona bari gutetira ubona batari gukebaguza none si gute kandi nje nsenga nyine ubona batari kureba hejuru hirya no hino baragenda uwo munsi ntibongere kugaruka ubwo munsi bagahita bagenda niba umukirisitu yaje wenda umusore w'umukirisitu yageze mu rugo araza uwo munsi ngejo ndiyongere kugaruka niyongera no kumpamagara yewe iki kibazo cyawe rero ngiye gucigaho atigiye gucigaho njyewe ari ubwo ubundi ikintu cyose ntagusaba se wagikora umukozi w'Imana yagira icyo nsaba nka kimwe nanjye rero ikintu ngiye kugusaba ntabwo ari ikintu gikomeye ni ukugira ngo ngende ngukorere umuti nimara kuwukorera umuti ngusukeho amavuta agera ibyo nanjye nibyo nari nshaka kuko nanjye naturutse nanze kubibwira mama nanga kubibwira papa ndavuga ati ngiye kubibwira umukozi w'Imana kugira nsengere niba hari icyo yamfasha kimfasha kinigi urumva rero ukundi ibintu bimeze urumva njyewe ndi kubona ngiye kugukorera ndi kubona umuti ngiye kuguhereza ni umuti mwiza cyane ni umuti uratuma uhumanuka kuko ndi kubona baraguhumanije urumva niyo kugezeho yumva urukunuka Yesu wabaye yakugezeho yumva unuka yumva mbese atakuguma kwicara kumwe nawe nese ubwo pastor biterwa n'iki baraguhumanije umubiri wawe bisaba kugira ngo ufata akanya twihereranije nawe ndangiza ngo umanure dore ko no mu rugo nta n'abantu bariyo ngo wenda ngo bari buze kumenya umuti ndi kuguhereza ni umuti mwiza cyane urumva none se ari bishoboka kubu ngubu nawe utahana wawumva oye ntabwo umuti ntabwo gutahanwa nese ubwo ni umuti w'ubuhe bwoko urabona y'umukozi w'Imana urumva umukozi w'Imana yagiye mu nzu akakoza ubu ngubu ngomba kugenda ngasengera amazi mu nzu namara kuyasengera ngayakuhagira umubiri rwose urumva namara kuhagira umubiri rwose bya myanda bya bindi bakugera bakamukirwa bihita bigenda byose bigakamuka byose bikavaho ugahita ubona umusore wa nyawo w'ukuri ubundi umukozi w'Imana icyo ntamenya suzuma nikije ndazi n'ababyeyi ndababyazaga ngabahereza umuti bagakira njye pasitori ariko n'ubundi uri uw'Imana nagahawe n'Imana murokore niba uri uw'Imana kumva nta niki kunyuhagira gusa kuhagira gusa buriya umva kugira ngo ubyumvemo neza kumva ugiye guhaguruka umanza umpobere kumva kugira ngo beretse ngure mwiza imbavu numve kuntu bimeze ngo mu bituza bya Aburahamu ayiga mana we singaha wagiye warabishira naha ariko pastor urukunyiyaka ngiye kuguhereza umuti uzi ko umuti ntashobora kuguzibira nese kuri kurengera ndi kurengera ubwo njyewe uri kuvuga ngo ngiye kuguhereza umuti ubwo wavuga ngo ndarengere nese we ibintu by'uri gukora koko reka buriya bera ko ndi kugukanga cyane reka mvuge buhoro siko wewe unyiyumvemo kumva
ndagukura ari ukurengera arega iyo umuntu arwaye indwara arayirata siko umunsi kubirata n'ibintu by'urukumbwira reba neza reba kure utazaguma iwanyu urabona na Bikira Mariya reba Bikira Mariya karongo kaberamye zeru Bikira Mariya yabyaye umwana w'umwuka uwo mwana w'umwuka ari wa Yesu urukumva nawe rero ushobora kubona ubayenga Mariya ubwo mwuka wera kubaga murinda kubaga muri njewe urukumva umwuka wera kubaga muri njewe ubu ni Imana yaremye umugabo imaze kurema umugabo ibonye bidakwiriye ihita umuremera n'umufasha none ndushaka umufasha ariko nje witonde ntago ndumufasha wawe oya ntago uri uwanje ni ukugira ngo mugire ute ubone umufasha niyo mpamvu ngubwiye ngo ngiye kugushakira umuti nimara kuguhereza umuti ubone umufasha kandi uba ukuriye wawe mwiza egera hino ahubwo egera hino umva birimo pe birimo dohando babisize ni hano uzirikira intuza ahubwo haguruka sibyo tugende siko nguhagira ngo mazi nyasengere nimara kuyasengera nguhagire maze birangire siko yego nabundi nase kuri kunjyamisha aha ni ku gakiriro ka buri wese ugomba kuza ahangaha wese agakirira ahangaha ugomba aka ni akarabo kakijije abantu benshi nase kuri gukura ugomba ariko ntago ari izina ntago ari uretse ni aha ni ahantu heza cyane sugiye kuhagirwa nese amazi ari neza siko urukundo nese amazi wayabika mu ipantaro ko ndiko no gufungura ipantaro humura shaka itarishe nyoko ni wowe ushaka kwica humura tuvuye mani mwete ninji nanarabivuze ibirayi ntubishaka ibi umuceri ntubishaka ifiriti ntubishaka singaho sasa sinonza neka utindi ibi ni ibiki ndi kubona ni ibiki mbwira koko urantumaze jisoni ko mana uranturandumbiye ongera uruke ngaho ongera uruke unacari guhakana murukumba uratwite cyangwa utwite imitondera maze iminsi ndiko jya imitondera koko ko bitari bisanzwe biba iyo mitundira ko maze iminsi igihe uturuka mu bwana bwawe ko wayijyaga ntibigire icyo bigutwara kuri inshuro ubwo ndi kuvuga nta kindi kintu navuga ariko ibaze muza amenye ko twite n'umubyeyi ndabyitwaramo gute koko hajya byari bigirse neza byari bigeze baduciye 30 Fangas bavuga imvume igenda kase koko umukobwa agenda nyina hasa kwera zaje nawe ubwo mwaruteruye harya kangubaze iyo mugo ikiganiro watangiye kuva kare ndi kukumva uwo gaciro ubuzima bw'umukobwa wacu umvishikeze ntuzavugiramo urakumva nakumena agahanga ibyinda gutwita no kuruka no hajya mu wanjye niho habaye imitondera
munsubiremo guhera kuri 0 kugera ku 1000